ni nyuma yaho Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo imaze iminsi itanga ibiruhuko by'iminsi mikuru. Kuri ubu bamwe mu baturage batuye umujyi wa Kigali baragaragaza yuko ibi biruhuko bimaze kuba byabatera ibihombo nk'uko bamwe mu bo twaganiriye babidutangarije. Nabikubwiye ni uko n'ubundi na abaturage batarimo kugenda, urabona ucishije amaso hano iyi nzira yose naharuguru imiryango irafunze. Imiryango irafunze, abantu ntago barimo gushobora gucaho nk'uko bisanzwe ngo baze nyine bagurire abacuruzi. Igihombo nyine ni ukubura abakiriya, ni ukubura abakiriya. Akazi kamvanye mu rugo sinkakora uko byakagombye, nkaza njyewe nizeye kugakora nk'uko byakagombye, hanyuma simbona abakiriya kubera ayo makonje n'ubundi. Ugereranyije n'izi konji zimaze kugutera nk'igihombo kingana gute wowe, cyangwa kuri uyu munsi wakiri nk'abantu bangahe? Kuva nagera hanga no nta muntu ndakira wigeze aza asaba serivisi. Ubu no kuvuga ngo abakira nabonaga ntako ariko mbabona, kuko benshi ntago baba bakoze bitewe n'izi konji baba batanze. No kuvuga ngo nimba nawe nda ku munsi nakoraga nk'ibihumbi bigera nko 20 cyangwa 30, ubundi kubona nka 5 urumva ni igihombo. Muri rusange nk'abantu babikorera ku giti cyabo usanga n'ubundi itera inzara, kuko ndaguha nk'urugero usanga movement ziba zahagaze kubera yuko ibikorwa bibasa nk'aho byagabanutse, abantu babandi bafite ubushobozi baba baruhutse. Noneho nkatwe rero ba Rwanda rugufiya ugasanga nta kazi tubona. Kuri ubu maze nko guhomba ibingana gute? Maze guhomba nk'ibyo byibura nko ku 15,000. Gombo ni uko amasosiyete menshi y'ubucuruzi abantu bari muri ko bari kuburuka ahantu bahahira, abantu bari mu makonji na muvoma yajyaga ibaho ku buryo amafaranga aboneka agahererekanywa, urabona ko bitari kugenda neza. Nk'abantu bikorera ku giti cyabo batekinisiye bari mu mapoze batateguye, kuko abakoresha batanga akazi bibereye mu makonji nta muvoma y'amafaranga iri kuboneka kabisa. Igihombo cyo kirahari, kuko nimba umuntu yinjizaga 5,000 ku munsi ukaba uri kubyinjiza rimwe mu cyumweru cyangwa kabiri mu cyumweru, urumva ko ibintu usanzwe konsoma ntabwo ariko ongera kubibona. Bakomeza bagaragaza ibyifuzo byabo kuri ibi biruhuko bitangwa n'iyi Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo. Ni ukuvuga ngo ubundi nk'izi konje ntabwo ziba zikwiriye, ntabwo ziba zikwiriye muri izi konje. Kuvuga ngo iminsi yose ubundi tuba tugomba kuba twakora nta kibazo. Kuri jyewe mbona kiriya cyo kuvuga ngo batangirane imbaraga zo gukora akazi, mbona aricyo kintu cya mbere. Ibiruhuko bikaba bikeya, akazi kakaba ariko kaba kenshi. Ingaruka ntabwo zaburura, kubera ko nyine ka kazi kaboneka kubera ko ka kazi kabonetse. Ariko iyo wabaye ibiruhuko birebire nabyo birabangama kuri rubanda rugufiye. Hakabayeho kumenya ko iminsi mikuru ni umunsi umwe, kandi umwaka ugira iminsi myinshi. Gufata umunsi umwe tukawuruhukamo nk'uko wabaye muri weekend, abantu kwa mbere akazi kakongera kagatangira, muvumi kazamuka cyane zire gusubiza abantu inyuma, kuko twagatangiye umwaka ahubwo umuntu akora cyane kurusha kuruhuka cyane. Umuntu akajya aruhuka iminsi mikeya yo muri weekend nk'uko bisanzwe, kuko iminsi mikuru nta kindi kintu kiba cyabaye ahubwo umuntu yagakozemo cyane. Ni mu gihe kuri ubu mu mujyi wa Kigali urujya n'uruza rwagabanutse bigaragarira amaso, ndetse na serivisi zigiye zitandukanye ushobora kuba wakenera muri uyu mujyi uwugezemo ukaba utazibona, dore ko inzugi zigifunze. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Tariki 18 z'uku kwezi nibwo Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo yasohoye itangazo rigaragaza ko amasaha y'akazi yavuguruwe, akazajya ahera saa 2 akageza saa 11 z'umugoroba. Ukuyemo ikiruhuko cy'isaha imwe abakozi bazagira guhera saa 2 kugera saa 3 za mu gitondo, hagati ya saa 2 na saa 3 za mu gitondo aho bashobora gukora batari mu biro. Bamwe mu baturage batuye mu bice by'umujyi wa Kigali bakaba bagize icyo bavuga kuri iri tangazo. Urebye birafasha bariya bakorera Leta cyangwa abanyeshuri muri rusange. Urugero, nimba umwana yajya ku ishuri amasaha yamufashe yabyutse saa 11, ntago biri bube kwa kundi, ntago ari bube afite stress muri class. Bizamufasha no kujya muri etide afite umwanya uhagije. Yewe uko mbyumva numva ko hari icyo bizafasha cyane ku bana batoya bo muri gardienne, nko ku bijyanye n'amashuri.
ku bakozi bo ntekereza bafitemo inyungu ariko nk'abana bajyaga bazinduka cyane ugasanga saa 11 saa 11 n'igice urimo urazindura umwana mutoya muri gardienne wo mu wa mbere primaire urumva ko byari bigoye ariko nko ku bakozi bo ni inyungu kuko okay kubana ni inyungu ariko mbo no ku bakozi nabo inyungu irimo ariko nko kijyanye ni numurimo cyo ntekereza kizagira ingaruka ahubwo icyari kibazo wenda ni kubana b'abanyeshuri nicyo nabonagaho cyari kibazo ne ama wenda ku banyeshuri bagakwiriye ko amasaha y'akazi yagakwiriye gukomeza kaba yayandi ariko nibura amasaha y'abanyeshuri yo akaba nibura bikaba nka saa 2 bakomeza bagaragaza ko kuri ubu bigiye kuremaza abakozi ndetse na services zigiye kurushaho kudindira icyo ngira numva umuntu yakwitega nuko inyungu mu kazi inyungu akazi katangaga zishobora kuzagabanuka bo uko mbibona urabona niba umuntu umukozi yazindukaga akaza kitegura agatangira akazi ari fresh uko bizajya bitinda nabyo kugira ngo umukozi abashe kumva yuko yageze mu kazi nabyo bizajya bitwara indi minota kandi amasaha yakoraga urumva ko agiye kugabanuka urumva ko uko umurimo inyungu watangaga ntekereza byanga binoga hari kizagabanuka ibijyanye n'umurimo hazabaho kuremaza abantu bamwe mu bigendanye no n'akazi kuko bazakunda kwiryamira cyane abandi usange bishoye nko mu bihe by'ubu businzi n'ubusambanyi kubera ko bazaba babonye igihe bavuga bate n'ubundi turi buryame mu gitondo usange mbese babayeho muri ubwo buryo byanga bikunda bizagira ingaruka zikomeye ubona abikorera se bazabasha kubahiriza aya masaha bazemerera abakozi babo kuba bajya baza ntabwo bishoboka kubikorera abikorera bo bazakomeza gahunda nkuko byari bisanzwe kubera iki bidashoboka kandi ni ifoto yabisohoye mu itangazo kuvuga ko mu kwezi kwa mbere bigomba kubahirizwa impamvu bidashoboka igihombo cye bagira ibihombo mu buryo bukomeye kuko urumva amasaha y'akazi azabagabanutse kubikorera kandi umuntu wikorera ntabwo avuga ngo amasaha y'akazi ke n'amasaha y'akazi ka leta biba bitandukanye gereka urugero nari nkubwene bizafasha bari aba leta ariko bisubiza inyuma serivisi zacu urumva twebwe nimba urugero nza mu kazi saa moya n'igice uri buze saa 3 nimba nari ngiye kuverisa nka kuri banki ikingura saa 3 kandi nagize kazi saa moya n'igice ya serivisi nimba nari mfite ideni kuri kampani runaka ntago ndi bwishyure mu gihe urumva rero nibyo bibazo ni mu gihe iki cyemezo kimaze iminsi gishyizwe hanze n'inama y'abaminisitiri iheruka yari iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame hagamijwe guteza imbere ireme ry'uburezi kongera umusaruro ukomoka ku kazi no kunoza imibereho myiza y'umuryango ibi bikazatangira kubahirizwa tariki ya mbere mutarama 2023 ni inkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Jeremy Iradukunda ku bwa bitumye TV mu mujyi wa Kigali Aba ni abaturage batuye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo bavuga ko kuba imidugudu yabo ibidafite ibiro abayobozi babo bibanze bakoreramo ngo ari bimwe mu bikomeza kugenda bibasubiza inyuma ngo cyane ko serivisi baba bashaka batazibonera igihe ndetse n'ushatse umuyobozi w'umudugudu ngo bikaba ngombwa ko yamusanga mu kabari cyangwa ahandi ariho bahera babaka imiti y'ikaramu bo bita ko ari ruswa birashobora kubera ko iyo ugiye kwa mudugudu ukamusanga ari we wenyine akubwira icyo ashaka kubera ko nta n'umuntu wumve byavuze ashobora kukurimangatanya nta gihamya ubona ubundi abakwifitiye mu maboko ye akagukosora nyine ibyo biro bihari by'umudugudu ubwo mudugudu wajya umusanga mu biro nyine ukamubwira ikibazo yenda ukamubona ariko hari n'igihe ujya niwe ntunamubona
Aba baturage bakomeza bifuza ko nubwo ari hamwe na hamwe bafite ibi biro by'umudugudu n'ahandi hose ngo bazabihashyira kugira ngo serivisi zabo zibashe kuba zakwihuta. Ibiro muri rubanda rusange ntago yabone kwa gushyira muri intebe. Turashaka ibiro by'umudugudu. Ibibazo byajya bikemukira mu ruhame. Bashikire. Yenda n'ibyo bibazo waba wabivugiye mu biro. Dr. Nahayo Silveri ni umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi, tuganira nawe ku murongo wa telefone, yadutangarije ko iby'iki kibazo koko bakizi, ngo gusaba ari gukora iyo bwabaga kugira ngo byibura buri mudugudu ubashe kuba wagira ibiro ukoreramo. Urakoze, mu by'ukuri nk'uko twabitangiye turakomeje. Icyo twifuza cyangwa se icyerekezo dufite ni uko ku midugudu hose twagira ibiro. Ubwo rero kwa mikoro azagenda aboneka tuzagenda dukomeza kugenda tubigeza hose mu midugudu, ariko kandi n'ubundi bikorwa ku bufatanye n'abaturage, ku bufatanye n'inzego zitandukanye, ndetse hari n'aho tujya tugera ugasanga aba bana barangije amashuri yisumbuye mu gihe bari ku rugerero barimo kwitoza, ugasanga mbese baradufasha ku buryo hari ibiro by'umudugudu twagiye twubaka kenshi biturutse mu izo nzira. Ndumva rero icyerekezo cyo nuko dukomeze kandi turibwira yuko bizakomeza kugenda birushaho kuba byiza. Iyo uri mugenda muri aka karere ka Kamonyi usanga ari hamwe na hamwe hagiye hari ibiro by'umudugudu, ndetse hamwe n'aho biri ugasanga birafunze. Hariho abaturage basaba ko iki kibazo cyagakwiye gushyirwamo ingufu kugira ngo serivisi bakenera umunsi ku munsi zajye zibasha kwihuta, cyane ko badatinya no kuvuga ko ruswa igaragara mu nzego z'ibanze nabwo ngo yagabanuka. Ngendi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda.